twese duhimbaza Imana idutije umunsi abantu ibihumbi barapfuye urabibona Bibiliya iravuga ngo abantu ibihumbi bazava imbere yawe bebesha amaso ariko ntibizakugeraho bari imigisha yose Imana yaguhaye urasanga ufite impamvu yo kuramya Imana urasanga ufite impamvu yo kuyihimbaza urasanga ufite impamvu yo gutambira Imana ushobora gukomera Imana amashyi ushobora kuvugiriza Imana impundu ushobora kwegura ipendaburi ugafatikanya natwe mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Manuganze, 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 manuganze. Manuganze, yo manuganze, manuganze, manuganze. Ndagushima Mana, iki gitondo nuganze, ganza, tegeka byose birakumvira, ganza byose. Manuganze we, yo manuganze, manuganze we, yo manuganze. Haleluya, amen, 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 amen. Himbazwa Mana. Manu ganza ganza Yesu we, ganza Mana we, ganza we, Manu ga ziniri Mana, ye Manu ganza we, yego ganza iki gitondo papa, yo Manu ganze, Manu ganze, yo Manu ganze, Manu ganze. Ganza Mana mu buzima bwacu mu mibereho yacu Mana turaguhendahenze uku kwezi uganze tugumye kukubwira ngo muri uku kwezi nutegeke nuganze Mana uganze Mana uganze yo Mana uganze himbaza haleluya haleluya himbaza himbaza Mana uganze Mana uganze Manuganze, manuga, oh manuganze, yawe manuganze, manuganze, oh manuganze, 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 manuganze. Amen. Mwaramutse niyo, Mana data wa twese, uri mwiza gitare cyacu. Ganza kuko aho waganjije ntawaza ngakwimuri tegeka kuko ibyo wahagurukiye gutegeka ntawabivuguruza turimo turakubwira ibyo ku kwezi mwami uyu munsi turimo turakubwira ngo nuganze kuri uyu munsi uduhaye nuganze nyiri cyubahiro turagutambiye kuko ari wowe Mana tweguriye ibyacu uyu munsi turakubyiniye kuko ari wowe Mana y'ubushobozi dusanze tukiriho nishimwe dusanze tugihagaze ni umunezero ni impundu uri Imana yo kuvugirizwa impundu uri Imana yo guhimbazwa aho waganjije nta kihatera aho waganjije ibintu biragenda neza bigasobanuka ganza mu mitima yacu ganza mu mibereho yacu ganza uyu munsi tegeka ganza kuri buri tariki y'uku kwezi ganza kuri buri munsi y'uku kwezi ganza hafi na kure ganza ku mazina yacu ganza Mana iki gitondo izina ryawe nirihimbazwe kuko wowe abakwemeye bakakwiringira uraza ukaganza uraza ugategeka uraza ukivuga uraza ugakora uraza ugasobanura ibidasobanutse ukaganza bikamenyekana ko Uwiteka kizi wasize bikamenyekana ko Yesu ari mu ruhande rwacu turagushimiye ko nirijoro waganjije imyuka mibi waganjije Satani biduhiga ni byinshi bitugenza ni byinshi abaduhiga ni benshi abatugenza ni benshi ariko wowe uraganza duracya uraganza tubyuka amahoro uraganza tubyuka turi bazima uraganza ushyiraho ingabo nyinshi uratuneshereza waganjije abazimu n'abazimukazi waganjije imigambi y'umwijima waganjije ibitotsi bibi bitava ku Mana waganjije indwara waganjije byinshi none turi amahoro papa singizwa
turagushimye n'ubundi kugumya kuganza uyu munsi, turagushimye n'ubundi kugumya kuganza mu miryango, turagushimye n'ubundi kugumya kuganza mu mibereho yacu, turagushimye n'ubundi kugumya kuganza ahantu hose muri domene z'ubuzima zitandukanye. Turagushimiye mwami, kari wowe mwami uganje, nta yindi mana iriho, nta wundi mwami uriho uretse wowe. Shimwa Yesu, ni wowe tubikesha, ni wowe tubikesha. Ganza, haleluya. Imana ishimwe, umwami ahabwa icyubahiro, umwami yubahwe, kari uganza byose. Yavuze ijambo rimwe gusa biremera. Ngiyo mwaramutse, nashimaga Imana, nabwiraga Yesu kugumya kuganza muri byose. Amen. Reka dusome ijambo ry'uyu munsi, turi bugenderemo, turi bwizereremo, turi busengeremo, turi bubwiriremo Imana. Nyuma yuko tuyibwiye, tuyishimira ngo yakoze kuganza kandi n'ubundi igumye iganjije. Ndakubutsa kuko ukwezi ari ukwezi ko gushima no kwakira amashimwe. Amen. Andi mashimwe mashyashya, tuzashima Imana ibyo yakoze, ariko kandi harimo no kwakira andi mashimwe mashyashya. Ubwo iyo hari amashimwe mashyashya, Imana isohoje ibintu iduha n'andi masezerano. Iyo ugiye kubisesengura usanga hazabamo no guhabwa andi masezerano mashyashya. Amen. Zaburi ya 18 umurongo wa 3 kugera ku wa 4. Uwiteka ni igitare cyanjye, ni igihome cyanjye kinkingira, ni umukiza wanjye, ni Imana yanjye, ni urutare rwanjye rukomeye, niwe nzahungiraho, niwe ngabo inkingira. Haleluya. Ni ihembe ry'agakiza kanjye, ni igikombe cyanjye kirekire, ni igihome cyanjye kirekire. Nzajya nambaza Uwiteka ukwiriye gushimwa, nibwo nzakizwa abanzi banjye. Haleluya. Ndashima Imana kubwira ijambo. Uwiteka ni igitare cyanjye. Uyu munsi Uwiteka mbereye igitare cyanjye, Uwiteka mbereye igihome cyanjye kinkingira, Uwiteka ni umukiza wanjye, Uwiteka ni Imana yanjye, ni urutare rwanjye rukomeye. Haleluya. Niwe nzajya mpungiramo muri uku kwezi. Imana imbereye igitare, Imana izambera igitare, Imana izambera igihome kirekire kinkingira, Imana izambera umukiza. Azankiza akaga n'amakuba, azankiza byose, azankiza ababi bazima, azankiza ibipfuye ingore, azankiza muri domene zanjye z'ubuzima zitandukanye. Ni urutare rwanjye rukomeye, niwe nzahungiramo, niwe nzajya nitabaza, niwe wenyine, niwe wenyine rutare mfite, niwe nzahungiraho. Abantu nabahungira ariko ko ari abantu bikabananira, abantu nabahungiraho kuko ari abantu bagapfa, abantu nabahungiraho nyine kuko bidakunda iby'abantu n'iby'abantu, ariko we kuko ari urutare nta mwanzi uzarumena. Haleluya. Nzamuhungiraho muri uku kwezi, niwe ngabo inkingira, ni ihembe ry'agakiza kanjye. Uwiteka mbereye ingabo inkingira, ankiza buri munsi. N'iri joro yankijije, kandi n'uku kwezi azankiza. Azankiza akaga, azankiza amakuba, azankiza aho nzaca hose. Uyu munsi, buri saha y'uyu munsi, Uwiteka arankiza, Uwiteka arankijije. Azankiza mu mubiri wanjye, azakiza amagara, azakiza mu rugo rwanjye, azakiza mu mibereho yacu, azakiza muri uku kwezi. Uwiteka niwe gakiza kacu, ni igihome cyanjye kirekire. Haleluya. Umwami ashimwe. Kuri 4 rero, ngo nzajya nambaza Uwiteka ukwiriye gushimwa. Uku kwezi, uyu munsi, twambaje Uwiteka ukwiriye gushimwa. Ni wowe ubereye amashimwe. N'ubundi ku kwezi nuko kugushima, ariko kandi azabona no gusenga. Mwami, kugira ngo duhabwe ibyo wagambiriye ku buzima bwacu, ibyo wasezeranye bidusohozweho. Andi mashimwe mashyashya tuyakire, kandi nawe wakire gushima kwacu. Ngo nzajya nambaza Uwiteka ukwiriye gushimwa. Uyu munsi wumve gusenga kwacu, uyu munsi wumve gutaka kwacu, uyu munsi wumve gushima kwacu, uyu munsi wakira amashimwe, ngo nibwo nzakizwa abanzi banjye. Haleluya. Turagushimiye Mana, turagushimiye ko uyu munsi mu byo uri bukore harimo no gukizwa abanzi bacu. Turaguhimbaje. Abatwangaga, imigambi y'abatwanga, imigambi y'abaduhiga, imigambi y'ingabo Satani ahagurutsa zigaca mu bantu n'ibintu, imigambi y'ibyo Satani akoresha bigahaguruka, ariko ikinejeje nuko dufite Uwiteka utubereye ubuhungiro.
ntibizatugeraho, ntibitugeraho, ntibidufata, kuko Uwiteka niwe uzadukiza ibyo byose, haba mu isi y'umwuka, haba mu isi y'ibifatika. Uwiteka aragenda adukiza, ngo nibwo nzakizwa abanzi banjye. Haleluya, haleluya, haleluya. Imigambi y'abatwanga ni myinshi, ariko Uwiteka adukiza muri byose. Ngo nzajya navuga kuko tumwambaje, uyu munsi ayidukize, adukize imigambi y'abagore babi, imigambi y'abagabo babi, imigambi y'abasore babi, imigambi y'abakobwa babi, imigambi y'abakonikoni, imigambi y'inkozi z'ibibi, imigambi y'abanyabinyoma, imigambi y'abanyeshyari, imigambi y'abatubeshyera, imigambi yewe ni byinshi. Ariko icyo nakunze kuri gatatu, atubereye igitare, arabidukiza kuko ariwe gitare twihishamo, aradutabara, adukiza ibyo byose. Niwe mukiza, haleluya, aradukiza iyi migambi y'abanzi. Niwe buhungiro, turamuhungiraho kugira ngo atugirire neza kubw'imigambi y'abanzi. Niwe dusenze, niwe twambaje, kuko ariwe ukwiriye gushimwa. Natwe tuzajya tuza tumushime, tumuhimbaze, kuko ariwe ubikoze, kuko ariwe udutabaye, akambura abanzi bacu ijambo, akariduha, akatubera ingabo idukingira n'ihembe ry'agakiza. Amena. Uyu munsi Uwiteka dukize, kuko urabona ariko umurongo wa mbere muri igice cya gatatu harimo ngo ni igihome cyanjye kinkingira, ni umukiza wanjye. Urumva gukiza biragarutse. Ni Imana yanjye n'urutare rwanjye rukomeye, niwe nzahungiraho. Ngo niwe ngabo inkingira, ni ihembe ry'agakiza kanjye. Gukiza biragarutse. Haleluya. Nzajya nambaza Uwiteka ukwiriye gushimwa, nibwo nzakizwa abanzi banjye. N'ubundi gukiza biragarutse. Kuvuga ngo uyu munsi Imana idukize kuri buri saha yose y'uyu munsi. Uwiteka dukize imigambi y'abatwanga, imigambi y'abanzi. Uwiteka dukize, adushyire mu rutare, aduhishe munsi y'amababa ye. Ihembe atubere, ngo niwe ngabo idukingira, ni ihembe ry'agakiza kacu. Yego, atubere ingabo idukingira, kandi atubere n'ihembe ry'agakiza kacu. Haleluya. Igihome cyacu kirekire turagifite, kuko Uwiteka ni hari budukirize, akatubera igihome kirekire. Abatwanga bakatubura, abaduhiga bakatubura, abaduhagurukira bakatubura, abatwirukankana bakatubura. Haleluya. Abatugambanira bakatubura, mu izina rya Yesu Kristo. Muri uku kwezi ibyo byandikwe mu mwuka wacu, byandikwe ku mazina yacu, byandikwe mu buzima bwacu. Haleluya. Byandikwe. Dusoma hasange Uwiteka, uza kusoma mu mwuka wacu asangemo Uwiteka ari igihome kidukingira, amware ntagire icyo adutinyuka. Uza kwibeshya akaduhagurukira, asanga Uwiteka tubereye umukiza. Uza kwibeshya akaza imbere yacu, asanga Uwiteka dukijije abanzi, ahubwo turi kumushima. Asange twicaye mu ndirimbo zinezeza Imana, asange twicaye mu ndirimbo z'amashimwe, asange twicaye mu ndirimbo zo kuramya kubwo Uwiteka dukijije. Umunsi mwiza. Uwiteka abakize, ababere igihome, ababere igitare, nanjye kandi nuko ababere urutare rukomeye, ababere ubuhungiro, ababere ingabo ibakingira, ababere ihembe ry'agakiza, kandi ababere igihome kirekire. Kandi ntiwibagirwe gusenga, umwambaze, kandi wibuke gushima. Umushimire, hanyuma nawe yiteguye kudukiza abanzi bacu. Shalom, shalom. Umunsi mwiza. Mwari kumwe na Mama Ebenezer. Manuga